Hari amakosa tujya dukora, ugasanga ufite umuntu wawe ufunze, uri kwirirwa mu byumba. Bagiye kumusengera. Ngo uri kumusengera, ngo uri kwataka, ngo ni ibitero by'abadayimoni, ngo muri kumufunguza. Kiriya ni iki? Ni scam. Ngo mu ijoro bagiye gufungura. Birakurikira. Ugatangira kujya uhamagara none tuvugana n'ubu, turi kuvugana ubu, ufite nk'ababosi batindikiye, nk'abahanuzi nka bane mu rugo ngo bafunge. Bari gusengera umuntu ufungiye iririma ngo cyangwa iri Mageragere ngo atahe. Ndakubwiza ukuri, murasenga murinde muturika atarataha. Noneho n'ikindi, noneho mbabwiza ukuri, si cyo uriya muntu ufunze Akazi akeneye. k'Imana uhise ugaciye Oya. amazi gafata. Oya, ari ibintu mujya mwitiranya. Ntabwo imirimo yazanye Imana ari iyo gukura abantu muri gereza. Ubwo ni ubujiji. Ntabwo imirimo yazanye Imana ku isi ari iyo kubagaburira. Kuko n'abapasiteri bariyo. Ntabwo imirimo yazanye Imana, urumva, ari iyo kubakiza ibibyimba murwaye na kanseri. Ibi ni ibintu bari kubaremera kugira ngo mubahe. Murahura n'abashumba babwira ibintu kugira ngo mubahe, kuko umuntu akubwira ngo icyo kibyimba kigiye kukwicana, nanjye umuri n'urugero, icyo kigiye ukabwira murava mwakiragiye ngo mu gafaranga ntabwo azataha, ntabwo ari kuguhitura. Ariko ukimubwira ati mbonye agafaranga ataha, Nayo kurarira ahita ayaguha. Yari kuyaha.